Yego. kandi twari twarayitumwe n'undi muntu nyine ndahakana nyine mbona ararakaye aba arambwiye ngo genda uyizane hano yari yayifotoye ntabwo twari tuyifite genda uyizane hano ndagenda njya mu cyumba cyanjye numva nyine nabaga mu nzu yo hanze nagenda nyitaba mu mabuye ndagenda ndamubwira yarasohotse arandeba ngo uko watinze ndamubwira ngo erega nayibuze unanuzanye kongera ibyaha iyo umuntu afatiwe mu byaha akomeza kongera ibyaha ubundi atabaye umunyabwenge ngo asabe imbabazi ako kanya kuko ukora akazi ko mu rugo ukoresha akaboko kamwe yesi Yeah, you're very normal people out there. Yeah, them call me a great bad boy, shout out, believer, champion, most conqueror, for real, the teacher, the preacher, conductor, very better, kaboom, fire. I'm Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. I number one rapid test boy. I live the life I love, and I love the life I live. The top shatter, number one young king. Young king. If I say young king, young king, Hirwa Daniel, aka ama aka araza kuyabibwirira. Uyu ni umujene w'imyaka 19, ni umujene ukora akazi ko guseriva urukundo. Ni umujene ukora akazi ko guseriva urukundo. Abenshi mubibona nko gusavinga imiryango, ibiryo. Bamwe bakabaha inyito umukozi wo mu rugo nta kibazo ariko aba bantu basavinga urukundo iyo umuntu arimo kugabura aba arimo kugabura urukundo bimwe mu byo barimo kugabura ntabwo ari ibiryo gusa haba harimo no kugabura urukundo ni nayo mpamvu iyo umugore ashakanye n'umugabo bategeka umugore kujya atekera umugabo we nuko babizi neza ko mu biryo iyo umuntu ateka ibiryo agasavinga abasavinga n'urukundo iyo ibiryo biryoshye barakubwira ngo ibiryo byari biryoshye ukumva hari ukuntu ibiro byawe byiyongereye you get kubera ko wari urimo gutanga urukundo rwasakaye hose bituma abantu bumva n'ibiryo watetse biryoshye so uyu mujene yitwa Hirwa Daniel akora akazi ko mu rugo cyangwa ko gufasha abantu ibijyanye n'amafunguro mu ngo ndetse n'amasuku Daniel turakwakiriye kuri Rwa TV show yego murakoze akaba yaje aturutse mu karere ka Rwamagana umurenge araza kutubwira niba ari Kigabiro cyangwa ari Umurenge ni Muhazi. Umurenge ni Muhazi. Umurenge wa Muhazi. Hanyuma Hirwa. Turakwakiriye kuri Yego TV show ndagira ngo utangire usuhuza abanyarwanda barimo kureba kino kiganiro, utangire usuhuza abantu bakubonye bwa mbere, bamenye n'umuntu bagiye kuganira nawe, bamenye uwuriwe muri makeya, hanyuma twinjire mu kiganiro. Yego murakoze ndabashuhuje. Nitwa Hirwa nk'uko babivuze. Ndi umusore nyine ukora akazi ko mu rugo. Bamwe bakunda kukita karyasi karya urugo nyine ariko babona ko gasuzuguritse kandi kagira amafaranga iyo wabikoze neza ukuramo amafaranga kuko waba kugaburira urumva nta ahantu nyine ubona wangiriza amafaranga baba kugaburira uburara ahantu bakodesha yego iyo uri umukozi mwiza iyo ugakoze neza ku kazi kabamo iki kabamo amafaranga ako kantu nizere ko mwakumvise dukomeze ni ukuvuga ngo rero abasore hari abasore benshi biyemera ngo ntibagakora ugasanga bari muri karitsiye babaye barasagambye nyine aho ngaho bakavuga ngo ntago ntagakora kandi urabona ngewe ugakora ntacyo mbaye usibye ko nyine hari igihe bigorana amafaranga aba ari make ariko iyo abitse neza hari igihe agira icyo akumarira amafaranga aba ari make ariko iyo abitse neza hari igihe agira icyo akumarira agira icyo akumarira Hirwa uri umwana wa kangahe mu muryango wavukiye he twavuze ko ukomoka mu karere ka Rwamagana sinzi niba ari wo wavukiye wenda akaba ari wo wakuriye dusangize ubuzima bwawe bwo mu myaka mitoya njye nuka karere ka Rwamagana umurenge wa Muhazi kagari ka Murambi umudugudu wa Nyenda mvuka umwana wa bangahe batandatu umwana wa gatanu umwana wa gatanu ubanziriza bucura yego ni abahungu batatu n'abakobwa batatu n'abakobwa batatu waje kwisanga gute mu kazi ko mu rugo byatangiye gute kugira ngo wisange urimo gukorera abantu ku bijyanye n'amategura amafunguro
kubijanye n'amasuku waje kwisanga gute muri ako kazi mu muryango w'abana batandatu waje kwisanga gute muri ako kazi ha byatangiye n'undi niga ya nkajya nyine bikajya byanga nkashaka amafaranga ya nabatangiye nkora ku cyuma nyine kiragisika ibigori ni ukizi wari ufite imyaka ingahe utangiye gukora ku cyuma gisika ibigori nari mfite imyaka 10 gukicyenda 10 mu rugo byari bimeze gute ko bishobora kuba byari bitu cyari byoroshye byari bimeze gute icyo giye mu rugo urumva twebwe ubundi nyine twabanje kubaho neza papa ari umucuruzi muri quartier ari we mucuruzi wa mbere nyino dufite muri quartier ako nyine byaje kugenda nayo abaruzi baramurogara apfa dusigarana na mama mama rero nyine ubwo niwe wakomeje kutwigaragurana urumva yari umwe kajya bigenda byanga duhinga mu mirimo ibiri ubwo rero dutangira gukena nyine gake gake ari nako bamuvuzaga amafaranga akagenda nyuma aza gupfa rero dutangira kubaho nabi nyine turavuga tuti reka tujye dushakisha duhurize hamwe ture ko wenda tutaburara tubona icyo turya ya mba mbonye akazi nyine ku cyuma gisika ibigori ufite imyaka 10 yego nkajya nsya wenda nasagura ibigori kwa kuri nyine babitumuka kagafuta kahera tukakarya umva nyine byahaga bikazi nabwo nawe nasaguye udufaranga dukeya nkajyana mu rugo tukarya naho biza kwanga nyine umukozi twakoranaga baramwirukana icyo gihe narigaga ariko ukajya banyirukaho nyine waza kunda ngo nge kwiga yego wiga mu wakanga icyo gihe nigaga mu wa kabiri primaire ishuri waje kuri komeza byaje kugenda gukora narakomeje nkajya niga nkajya nshaka ahantu hari ibiraka by'icyuma nkajya nsiba nyine nkamara nk'icyumweru nariga gushaka nyine amafaranga ubwo nyine umutwe watangiye kujyamo amafaranga ishuri ritangira kwanga kubera n'ubukene nkajya mbura amafaranga yo kwishyura nyine ku ishuri wenda kujya mbone biroti nkayibura nkabona n'ubundi gukorera ubusa nimenya amanota nabonye nangira kuvamo gutyo ncika intege nyine njya gushaka amafaranga nakoze ku byuma bigera kuri bitatu miga amafaranga nabyo mbivaho biranga ngo nyine niko ndi kugenda nkura mu myaka 15 ubwo byanze nkajya norora inkoko norora ingurube umva nyine hari utwo nagendaga nizigama nkora ku cyuma norora ingurube zirakura ngo umuturanyi mu bundi adutwa n'ikigunda twari duturanye n'abaturanyi babi pe ingurube yenda yasohoka bakavuga nabi nyine tukireba dutukana mama rero yangaga ibintu by'urusaku avanga izo ngurube rero muzitange hakurya duteranye n'abaturanyi yego inkoko nabyo bikagenda buryo ngo zirarya ibishyimbo nazo ndagurisha zirashira noneho biba birakazi nsubira ku ishuri wenda ngo nuze kuko nyirumva ibintu byose byari bimaze gushira n'akazi karagiye njya ku ishuri ndiga ndiga nyine pe na biroti mbona ariko kubera nta amafaranga yo kwishyura bigeraho ngaho ngeze nko mu wa gatandatu ngeze mu wa gatanu nabwo ndakomeza ndiga ngira mu wa gatandatu niho rero ubwo natangiye kuryanga neza mba ndivuyemo nabwo baranjyana ngo nkore icya leta nabwo biranga tsibi cya leta kimwe nyine byaranze n'ubundi mbona naho mfite ndi kugana kubera iki wari ufite uwo mwuka umeze gutyo hirwa ukumva ko ntaho urimo kugana kandi waramunaga hari abantu baguhatiraga kwiga nyine navaga mu rugo bashonje narangiza n'ubundi nkabona ndi kwigira ubusa nkavuga ngo wenda kajye gushaka ibiraka mu rugo wabona icyo barya bakuru bawe bari bari imbere bakoraga iki icyo gihe kuki batari bafite ibyo bitekerezo kuki ari wowe ufite ibyo bitekerezo hirwa bakuru banjye nabo twabaga turi mu rugo urumva ni njye wagiraga amahirwe wenda kuko naragendaga cyane nabo bakaba bari gushakisha hari umukuru wacu wari waragiye rero nawe azi Kigali gukora akazi ko mu rugo akajya yose unika duke ariko urumva nyine nanjye ntabwo nakicara ntabwo yari bundirira amashuri urumva twari abana benshi hari wigaga muri sogonderi wigaga n'undi ni njye rero wari uri mu rugo abandi bo barigaga nyine usibye uwo mukuru wacu w'umuhungu we wari waragiye nyine ariko abandi bo barigaga mushiki wacu w'umukuru nawe yabaga bari baramutwaye nyine wamuteye inda yaramutwaye nabwo biranga arataha abyarira ubwo nyine yabyariye mu rugo umwana barazanye biranga nyine ravuga ngo nari mfite abantu i Kigali nyine ngo nshaka umuntu wenda wanshakira akazi ko mu rugo mfe kujyayo
Ishuri warivuye mugeze mu kangahe? Mu gatandatu niho nari sindirekera. Mu gatandatu se primaire. Primaire. Ugiye gukora icya leta. Muri make ntiwigeze unagikora. Yego. Ubuzima bwa buranze. Umubyeyi papa wanyu yaritahiye. Musigaranye mama birimo biranga, murimo muragerageza byanze, murimo muragerageza byanze. Umwanzuro urawufata uravuga uti ngiye kujya gukora akazi ko mu rugo ndebe ko byibuze hari icyo natabarisha umuryango, hari icyo nabafasha, hari icyo nabamarira. Ku myaka 15 nibwo watangiye gukora akazi ko mu rugo. Hehe. I Kigali. Wahageze gute i Kigali rero? Urumva umwana w'i Rwamagana wahageze gute? Kandi koko hano Sonatibe wahigejeje? Yego. Kigali bigaragara ko yizi rero. Urumva ukuntu byatangiye? Byatangiye ngiye gusura nyine umuntu w'inshuti yanjye. Yego. Yari umudamu nyine wacuruzaga amayinite muri karitsiye. Yaje kurongorwa n'umugabo rero mukire. Twari inshuti nyine cyane. Icyo gihe nakoraga gucyumba nyine twari inshuti. Rero ngeze aho niyumvira, nibuka ko yakoze ubukwe agiye i Kigali. Ndamuhamagara mbwira ngo se sinagusura kuko twari inshuti ntabwo ari bubyange. Ndagenda ndamusura tumarana iminsi. Ndamubwira ngo se undi ntakazi wambonera. Arakanshakira ambonera akazi nyine ko kujyana abana ku ishuri. Naho biranga. Kurumva hari igihe nyine tujya ahantu bikaba ngombwa ko badufata nabi bitewe n'icyo bari cyo. Kurumva nyine abakozi bo mu rugo ubundi akenshi bakunda gusuzugurwa. Ubwo rero narahakoze bakajya bangaburira isombe n'ibirayi gusa. Kandi ari wowe uteka se? Yego. Watekaga ibindi biryo? Naratekaga nkajyana n'abana ku ishuri. Watekaga ibindi biryo se wowe ukagaburirwa isombe n'imyo? Yego. Kuko hari igihe natekaga ifi cyangwa inkoko nimenye uko byagenze. Ari nawe wayaruye? None se gute? N'igihe nayaruraga bakaza bakayaruriza. Wowe waratekaga gusa? Urwo rwa mbere wakozemo? Yego. Ni experience wahakuye? Ikintu nakuye. Ngo waryaga isombe n'iki? Isombe n'ibirayi buri gihe. Buri gihe se? Yes. Do, ntabwo nabeshya. Yes. Nkuri. Hirwa ntabwo urimo kubeshyara? Nose iyo isombe n'ibirayi byavaga bihari, byahoragaho, byabaga bihari? Ntabwo nari umukozi umwe. Twari abakozi batatu. Uw'umukobwa n'uw'umuhungu n'undi ujyana na bose mu kazi. Uw'umukobwa we yaryaga iki? Twarasangiraga nyine. Kuko yitaga no kubana, cyokora wenda yaryaga ku biryo by'abana. Ariko ubwo twaza guhurira no kuri bya bindi n'ubundi. Wahembwaga amafaranga angahe icyo gihe? Aho nahembwaga 15. 15. Hano mu mujyi wa Kigali n'ubundi. Wamaze igihe kingana cyo hano? Ntabwo ukwezi kwashize. Uhava rero wahavuye bigenze gute? Unatubwire bimwe mu bintu bibi abakozi bajya bahura nabo, nabyo uvuga uti ibingibi rwose nta mukozi utajya uhura n'ikibazo iki n'iki. Pfa kuba warakoreye abantu barenze umwe cyangwa babiri muri Kigali cyangwa hanze ya Kigali, ugomba kwitega ibi bintu. Kuko hari n'abandi bana bashobora kureba kino kiganiro bifuza kuza i Kigali, benshi bavuga bati ngenda ashaka akazi ko mu rugo, ariko ukaba umubereye nk'igitambo, ukaba uramurabuye, ukamubwiza ukavuga ati uzabe witeguye ibi n'ibi. Hari abandi batajya babwiza abandi ukuri, hari abantu batabwiza abandi ukuri. Nkanjye umuntu akambaza yago kuri YouTube haba amafaranga, nkamubwira wapi? Yego. Kandi arahari ku muntu wakoze neza, arahari kabisa. Nge nzajya mbarabura, niko yirwa tubwire. Mbarabure? Babwiza ukuri kabisa. Akazi ko mu rugo, imbogamizi zo zitabura, ugomba kuzahura nazo n'ukajyamo. Gutukwa ntabwo byabura. Bazagutuka pe. Uzanarya nabi watetse neza. Gusa si hose. Uzanarya nabi watetse neza. Oh my goodness. Ntabwo wahurira ibiryo na nyokobuja bimwe wapi. Wowe ufite ibyawe witekera. Kuko hari n'igihe usangira n'imbwa. Hari ahantu ukorera nyine, hari ahantu nakoreye njyewe. Bari bafite imbwa. Nkajya nyitekera ngasangira nayo. Wowe bakaza bakanambwira ngo ntukarye mbere y'iyi mbwa. Ngo ubutaha ushobora kwirukanwa uriye mbere yayo. Naho nako isomo naho. Byarangiye nyine nabwo nanjye niyirukanye ndagenda, amafaranga ndayasiga. Kaduhera aho hambere. Byarenze gutyo, ni wowe wiyirukanye cyangwa barakwirukanye?
ntayirukanye kuko nayo mbayeho nabe. Baraguha amafaranga yawe? Ya, bampaye itiki. Baguhaye itiki. Kuri 15 bagombaga kukwishyura. Baguhaye itiki. Yangahe? ibihumbi 5. 5. Wahise ujya he rero? Ukiva aho ngo wahise. Nahise nahanjya mu rugo. Uje subira i Rwamagana. Yego. Wongeye kongera abandi bantu wakoreye ryari nyuma y'igihe kingana iki? No, ubwo aho ngaho banyirukanye hari abantu nyine bakodeshaga mu gipangu. Bo twari inshuti nyine kuko baranumaga nkabatumikira. Ya bari barankunze nyine ntwara nomero n'ambwira ngo zancakira akazi. Ndatashize igihe. Aza kumpamagara nyine arambwira ngo ngiye kwimuka waje tukajya kwibanira. Ya ndishima nyine kuko ari umuntu w'inshuti yanjye. Ndahaza tujya kwibanira ntaribi. Ni gutyo nagarutse i Kigali nyine. Ngaruka mu kazi nanone. Icyo gihe wakoreraga ngahe? Nakoreye Veniho. Ven. Wari umaze kugira imyaka ingahe? 17. 17. Kuri Ven wayakoragamo iki? Ibyo 2020 wakoreraga. Hari abantu bavuze tugitanye ngo ugakora neza ukamenya kwizigama harimo amafaranga. Icyo gihe Ven wazikoragamo iki? Icyo gihe nabwo na amembye ukwezi kwa mbere nyohereza mu rugo nyine. Uyohereza mama. Ngo bagire icyo barya nyine. Narayohereje nta n'igice kijana kuyeho. Yose naragiye nyine. Njya kumwajeriza ndayohereza. Kwambara se wabigenzaga gute? Ya nasigaye gutyo ndongera ndakora ukwezi kwa mbere kwa kabiri kuraza kwa gatatu kuraza ndagenda mitongura irikote. Ngiye kugura 30,000 nsigara ni 10,000. Wow. Ndavuga ngo hano ni Kigali ngomba gusa neza kubwo n'ahantu hose nanyura bagomba kunyubahira kuko nsa neza. Kurumva wambaye neza nta n'umuntu wamenya gukora akazi ko mu rugo. Yeah. 10 gasigaye rero nahise nkuramo 600,000 ngura ino shati. Ndayitahana nayo. Ndagira nabwo ndakora nongera mbona ndi nibwo nyine naguze n'izi nkweto. Urumva nyine nategerezaga amezi 2 kugira ngo mbone icyo nguramo nyine nsagurire no mu rugo. Aho ngaho navuye natungo nkuyemo cyangwa ikindi kintu. Nikira mu rugo urumva kugenda ukora ku mafaranga agenda ashira utazi uko bigenze. Nkajya nohereza mu rugo, ushaka mu rugo ntabwo nabatiriranya, aho nagize hose amafaranga yanjye bayaryagaho. Kubera iki wagize icyo cyumviro kivuga ngo nubwo naba ntafite amafaranga ariko ngomba gusa neza? Kuki wagize icyo cyumviro? Mu gihe hari abandi bavuga bati ah nubundi nta n'ibiceri mfite nta mpamvu yo gusa neza byose kimwe. Ni ukuvuga ngo ntabwo nyine wajya mu cyaro uko waje ariko usubirayo. Aya ugomba kujyayo wenda hari impinduka nyine ikugaragaraho. Ugombaga kugura utwenda kugira ngo nusubirayo? Nzagenda hari impinduka nyine. No ku mutwe ndabona warakubiseho none ubu ngubu. Zidiredo z'ukuntu zanyahagije. Nateretse umusatsi. Ya, cyakora ntabwo bambinze. Ni 15,000 narabihebye nyine. 15. Oya, ndimo nabyumva urwego ugezeho. Oya. Urwego ugezeho reka ndimo ndarwumva. None se ntabwo abantu barimo ngumva urwego ugezeho. Reka bibuka ko ari aho wahereye. Aho ntabwo urwego uriho. Ntabwo turarugeraho. Turimo turiganirira hirwa, turimo turaganira ukuntu byatangiye. Ugira ngo abantu baze no kumva ko akazi ko mu rugo ko atari ibintu byo gukinisha ngo bumve ko ari akazi koroshye. Si ibyo? Uguze utwenda uravuze uti ah kugira ngo nzasubire i Rwamagana nsa nk'uko navuye wapi ibyo ntabwo bikunda. Uguze utwenda, agakweto, agapantaro urasa neza by the way. Hari abantu batari buze kumenya ko uri umukozi wo mu rugo. Ariko babyumve niyo mpamvu urimo kudusharinga ino nkuru yawe y'ubuzima bwawe. Utangiye gukorera Ven, urayohereje yose, andaraje uyaguzemo utwenda. Niki cyakurikiyeho? Waje kuva aho hantu cyangwa ukomeje kuhakorera? Naje kuhava. Ikintu cyahamvanye rero ngiye kuvugisha ukuri. Yego. Ya nyine hari ukuntu uraza turaza kugera igihe utubwira amakosa abakozi mugira ariko natubwira amakosa abakoresha bagira, si ibyo? Kandi ntuze kubera dufite case zagiye zumvikana ngo umukozi wo mu rugo yishe umwana, umukozi wo mu rugo yagize gutya, umukozi wo mu rugo yafashe ku ngufu umwana. Izo ni case zigenda zivuga ku bakozi, si ibyo? Ariko noneho tunarebe ibikoryo abakoresha bajya bakorera abakozi. Turaza kugira uwo mwanya ariko tubwize ukuri, aho hantu niki cyagukuye? Ikintu cyahanguye nyine urabona hari ukuntu umuntu wamubwira amakosa ye nayemere agashaka kwisobanura agahakana. Kandi nyine umukire yanga umuntu umuburanye cyangwa umuvugisha amagambo menshi. Kwa kuri nyine umukubwira ngo wakoze iki ngo ho yango byagende ngo usana gutya ngo ashaka kwisobanura nyine
arabyanga cyane nago biba ari nabyo ya uremera makosa ugasaba imbabazi kuko bakire n'abantu bumvikana iyo umusabye imbabazi arakumva kuko ahita yumva ko nyine iryo kosa waryemeye utazana ryongera ya ubwo rero ni nyine umukobwa yarafite sheri we wabaga hanze yaratashye azana ibintu nyine pe azana za perfume n'amatelefoni nza kwitizaho nyine perfume ubwo rero witeraho chaka kugenda uhumura ubwo nayo baratanye gusirimuka Kigali Kigali nayo yatanye kunyongoza ariko ubu nti haraka baby ko hepfo hano mu baturanye twatanye kujya tuganiramo gake gake ugomba kunyumva mpumura nabira reka nishyire hakantu ukwitizo gake ugenda wigendera eh kwako none nafite niri kote ni imyenda umva narasokaga ndyoshye bro nkajya nkitera ngumva karahumura birangira ngatwaye nyicomora mu nyenda yitwara baza kubimenya nyine yinjiye mu cyumba cyanjye ariko umpamagara ayisanga mu barana yifotora ya nashye mvuye guhaha nibwo yambwiye ngo numara gutereka ibyo ngibyo uze nkubwire genda arambwira ngo iyi parufe ayikuye nyine yanyereka ifoto mvuga ngo narayiguze ndamuhakanira koko yari umubebi yego yari umukobwa yego yitwa Rusi ndanamushuhuje Rusi ndaraguzuje ndamushuhuje ya ndamusaba n'imbabazi kuko nyine nanze kwemera amakosa mfunga umutwe ariko byamaye isomo ubu nemera amakosa nkayasabira imbabazi n'ubugabo gusaba imbabazi Imana ikubabarire kandi na Rusi yakubabariye kino kigano naza kukira araza guseka araza no kukubabarira ndabizwa ari buze kukubabarira ya ubwo rero arakubaza ati iyi parufe wayikuye uti nako niguri mugima kana bose na bose ari yicaye aho n'undi mukuru we nyine wari umukobwa bari batatu muri saro navuga ngo ubuse none urumva nyine kwemera icyaha cy'uko wibye biba bigoye cyane ndakomeza nyine ndahakana byatari ndavuga ngo njye narayiguze nayiguze mu yanjye kuko urumva bari babizi ko aragenda agiye mu isoko nyine hariya shike niho naguze ibi bintu wahita kuvuga uti ndahita mbabwira ko nabiguze nabwo yabuze kubitinda kuko bamaze iminsi bambonye niko namubwiye n'ubundi ahita anyereka ifoto anyerekana ngenzi zayo aranyemeza arambwira ngo iyi parufe wayikuye mu nzu yacu yego kandi twari twarayitumwe n'undi muntu nyine ndahakana nyine mbona ararakaye aba arambwiye ngo genda uyizane hano ifoto ye ntabwo twari tuyifite ngenda uyizane hano ndagenda njya mu cyumba cyanjye numva nyine nabaga mu nzu yo hanze ndagenda nyitaba mu mabuye ndagenda ndamubwira yarasohotse arandeba ngo uko watinze ndamubwira ngo erega nayibuze unanutangiye kongera ibyaha ngo afatiwe mu byaha akomeza kongera ibyaha ubundi yatabaye umunyabwenge ngo asabe imbabazi ako kanya ibyaha bikomeza kwiyongera cyane kigenda mubwira ngo uti ndayibuze ndamubwira ngo wawe narega buriya nta mahoro y'umunyabyaha kabisa warabibonye nari ndi gutitira bose yari ahari nibuka ibintu bigaho byose nahoraguye muri saro mvuga ko ari iyanjye ndamubwira ngo wabona naranayijugunye wenda nabyibuka kandi ntabwo nari mbizi ko yayifoto uyu munsi arabinyemeza kuko arambwira ngo ngiye nyifotoye mu kanya wowe si uyijugunya kugira ngo unyemeze ko wayimaze kera ubu byaha birimo biyongera bafatiwe mu cyaha ndakomeza ndahakana yanabinyemeje narahakanye kamoni nayo ntabwo ujya uva ku izima yirwa kamoni narahakanye nyine bararakara pe nawe arakomeza ararakara na bose ababijemo ararakara aravuga ngo ugakunda wamuritse gira vuba usohoke mu nzu nyine ndakomeza ndahagarara arakomeza arambugisha ntangira kugira ubwoba niba umuntu uri mu cyaha ari n'ukuntu umureba mu maso ariko ukabibona ndumva ubwoba buranyishe ntangira gutitira mba ndasohotse ndagenda ndateka ashira iminsi urumva nari maze iminsi n'ubundi nemera amakosa nkabaga nakoze amakosa ninyemere nyine ya biza kugira nabi nyine nsaba uruhushya ndavuga ngo ndashaka kujya mu rugo narimo amaze igihe nk'amezi agera muri arindwi
mbasaba uruhushya ko nshaka kujya mu rugo. Parufe byagenze gute? Mu mabuye wayikuyemo, wayirekeyemo iboreramo, byagenze gute? Ko nayirekeye, mara yasigayemo gakeya ndagaheba nyine ndayireka. Baragiye nyine ubwo mu gitondo nari nasabye uruhushya kwa kabiri, byari kuwa gatandatu. Kuwa kabiri biragera, n'ubundi barambwira ngo nineke ngende mishije. Ndateka n'ibiryo sinabiriye kuko nari mfite amashyushyu yo gutaha. Gusa nari nzi ko ndi bugaruke njyewe. Aha arambwiye ngo banze urye ubone kugenda. Ya nditegura umva nyine nari mfite gahunda njyewe n'ubundi yo kwitahira nazagaruka nta n'umwe ubizi. Nari maze nyine kugira uruganda avuga ngo rero aba bantu ubundi tumeranya nabi ntabwo twazongera guseka kuko nyine bari abantu beza pe, nta n'ikintu nabashinze usibye ko ari njye nyine wigije inzizi nkajya mpakana amakosa kuko ni ba bantu twajyaga muri salo tugasangira icyo kunywa nyine nahavuye narabakunze pe. Aho niho turibuze kubona na cya cyiciro cy'abakozi bakora amakosa bikitirwa abakoresha. Tuze no kureba n'amakosa y'abakoresha. Komeza tubwire, nakunze uburyo urimo kuvugisha kuri by the way kandi biraza gufasha abantu benshi, biraza gufasha abakoresha, bize no gufasha n'abakozi bagenzi babo. Ntabwo njya mbeshya. Ubwo rero nyine nasabye uruhushya. Bari abantu beza, niho wari uzi, bari abantu beza ku buryo nubwo nari ngiye kubasezera byari bimbabaje. Mva bari abantu beza cyane ariko sinzi niba ari n'ahandi hantu nzakora hameze nk'aho. Naho ngira ngo wenda hazaza mu nzu ziriko naho nzi nzagera. Ni ukuri hari heza. Wowe uzahabona, humura. Ugomba kujya watura kuzabona harenze ahubwo hariya. Kuko byatura ku rurimi rwawe. Sibyo hirwa, n'akazi kazahinduka. Uracyari muto wo kubona n'ahandi hantu haruta hariya, ukanakorana n'amafaranga menshi. No kurusha n'aho uri ahubwo uyu munsi. Sibyo? Uracyari muto uzajya ubyatura kandi ururimi rwacu rurarema. Ururimi rwacu rurarema. Iyo tujya tureba ibintu byiza bitubaho, iyo tujya tureba bibi nabyo bitubaho. Wari ubizi? Ndabizi. Wari ubizi? Niba wari ubizi rero ntukiye tureba ibintu bibi. Ujye wiyaturaho ibintu byiza gusa. Sibyo? Mu izina rya Yesu uzabona akazi kaguha amafaranga aruta n'ayo urimo gukorera uyu munsi. Dukomeze. Impamvu nari mvuze ngo nyine n'ahandi hantu heza nzabona, nagira ngo nyine nkumvishe uburyo hari heza. Bari abantu beza, yego nabyumvise. Hari heza pe. Naricuje niba murahavuye. Icyo gihe rero nahise nsaba uruhushya mu gitondo, narahishije ndoga ndambara njya muri salo nyine nk'umuntu ugiye kwaka itiki cyangwa kwaka amafaranga. Kuko icyo gihe nari buhembwe. Ndagiye namwaka amafaranga, ukwezi kwari kutaruzura neza. Mvuga ngo wampaye itiki se nkajya mu rugo ko nasohoje byose. Barambwiye rero hirwa igihe twamaranye nta kibazo, ariko ntabwo bibaye ngombwa ko dukomezanya nyine gukorana. Wowe ufite igitekerezo cyo kugenda ntugaruke, nawe ufite igitekerezo cyo kugusezera cyane. Tuba duhurijemo ku mutima ndavuga ngo ahwi, kuko numvaga n'ubundi bizangora kubabwira ko nazagaruka. Tuba duhurijemo nyine n'ubundi ninapakiye n'imyenda yanjye yose iri mu ibaga nyine biri muri geto. Aho arambwiye ngo ntabwo rero ubwo bishobotse kuzagaruka, ugiye mu rugo nongera gukenera nzakubwira. Ni gutyo bakwirukana, nongera gukenera nzakubwira ugiye mu rugo. Ndangije ndamubwira ngo nta kibazo nta kundi, gusa ntacyo ngushinza, uri umuntu mwiza. Ya byose nibyo byiteye, wenda niba unanyirukanye iryo jambo nararimubwiye. Ntacyo ngushinza pe, ni njye wizize. Kugira ngo asigare n'umutima we wera ukeye, atavuga ngo hari umuntu kabisa narabimubwiye gutyo mbivuze. Yego. Ubwo rero nibwo nahise mfata akabaga kanjye ndamusezera ngo Imana ikomeze kubarinda. Ndagenda nyine ndisohokera ndataha. Uba? Njya mu rugo. Uratashye. Mu rugo waje kuhava ryari? Waje kongera gukora hehe? Mu rugo kankurure neza nanone. Mu rugo naje. Ni ukuvuga ngo hari ahantu mukuru wanjye yakoraga, nyine yakoraga yari agiye guhindura akazi, kuko urumva ninjye wari waramujyanyeyo. Kuko urumva uwo mukobwa nyine kubera ukuntu yari umuntu mwiza, abantu barazagaho muri salon nkaza akambwira ngo vuba basuhuze. Nari maze kumenyana n'abantu benshi kandi baturutse aho ngaho. Ndangije mbamumagaye mukuru wanjye kuko nari mfite amakuru ko agiye guhindura akazi. Ambwira ngo se ubundi nta kuntu wambwirira uwo nguwo n'ubundi, nkaza nkahigumira. Nari mfite nomero ye mba ndamuhamagaye nyine uwo mukire, ndamubwira ngo wacitse nkaza tugakorana kuko hari usi nahagume.
ntangira arambwira ngo nta kibazo ndamubwira ngo ariko ngiye kubanza kujya mu rugo iminsi mikeya nazagaruka n'ubundi ariho nje ndagihina nyine njya mu rugo udufaranga turashira amafaranga wajyaye mu cyaro ntago wayasubira n'i Kigali nta n'ikintu wayakoresha urumva iyo ugeze na vuba cyane cyane ugiye mu cyaro uhita wiyemera kuri bagenzi bawe ufite amafaranga gusa kari akantu si keza pe akantu ko kugenda wiyemera ko ufite amafaranga bituma yangirika mvuye i Kigali ndasa neza wari waratangiye gushyiraho kwa fesi ku mutwe yari rodineri nziza nta kibazo nari narabishyiraho gusa nyine nakaraga gasatsi wari ukiriho nyine nkagakaraga kugira akazakure njya mu cyaro nyine natanye 30,000 mama mukubita 10 muri iyo minsi nyine tube turya neza sigara na veni ku mufuka kugera mu gasima rero muri karitsiye nyine ikomeye aho ngaho muri karitsiye uragenda aba bana nyine mwakuranye ugomba kubatama kandi abasaza bakunze bemeze yo bemeze kuvuye i Kigali wari ufite no kubiceri kandi nabo babakumereye nabi yego ngo watuguriye tujye mu cyumweru kimwe amafaranga yese ashira ya mba mamagaye wawe nene ndamubwira ngo ngiye kuza ko nawe yari amaze iminsi ambwira ngo kutaza nishakira undi ndaza njyayo naho ubu usubiye mu kazi yego wakoreraga ngaho icyo gihe we nanyije 25 ambwira ko amafaranga atangiye kwiyongera ambwira ko azananyongeza nitwara neza aho niho wagumye kugeza n'uyu munsi cyangwa oya byaje kugenda nakwezi kwashize byagenze gute aho ngaho rero tunyuriyemo vavu narahageze naho tudukubita vava tubangura narahageze ndakora ya mu minsi ya mbere ari myiza nyine nawe urabyumva itangira kwanga gake yabuse ni mvuga biterwa n'iki naravuga ya twamara iminsi ariko uwo mugabo nyine yari umuntu usa nk'aho ari ikigegera gute urumva nahasanze umukobwa umwe n'undi w'umwana ubwo kandi kubavuga ko byamenyekana ok reka tubireke ikintu cyakuba witashobora kwibagirwa n'iki aho ngaho yarambwiraga ngo ujye uteka inyanya ebyiri nibaza nineke inyanya ebyiri ku bantu babiri ibaza inyanya ebyiri na karoti imwe ikirere yaragundiraga yakubwiraga ngo uteke inyanya ebyiri noneho akancunga ngiye gukora muri firigo ngumva wibeshye urenze ebyiri ngavuga ngo mana yanjye si ubu wenda ngapfa kwiyiba ngatwara nk'enye bavuga ngo kandi byashya ngo ibiryo byawe bizanera inzoka uteka ibiryo bibishye nkavuga ngibaze nkanga nyine guteranaho amagambo menshi kuko aho nari mvuye hose naziraga nyine akantu ko guterana amagambo nabonaga ko atari sawa nkanga guteranaho amagambo menshi nkatubuza nkamubwira ngo nyine ubwo nuko byagenze ihangane ubutaha nzateka neza birarangira nyine urahava oya ntabwo nahavuye nabwo yari afite amagi ikureti iri mu nzu sinzabyora ngo nakuye yirimo uwo munsi wose yarabunyirije ni ukuri yagiye mu kazi namuhamagara ngo nyoherezayo guhahisha wapi nenezi igira imwe ariko iyo byagenze gute nyine naravugaga nkakose ubu nzabe mu nzu mbona ibintu byiza hano kuko naryaho nyine avuga ngo kankuriya akagi kamwe wenda ntabwo ari wibibone kuko nyine yabaga ntabwo yashyiraga mu gikoni yabaga hejuru ya firigo muri saro kugira ngo ntazigera nanakoraho amagi ese ubu ntiyayaryaga yarayaryaga mvuga mu gitondo yararyaga ryari mu gitondo nyine yarambwira ngo nkorere abiri kuko yanywaga yaryaga abiri n'igikombe cy'igikoma uretse gato wowe ntabwo watekaga se kuyigira ndikoreho banyice
nkabitegura niba ari uko bimeze rero ubwo ngiye umukozi wanjye emana yibera muri Eden mugani ungiye mba ngomba kurya ibiryo nsangiye n'umukozi wanjye uvuga ngo ibiryo nariye nibyo umukozi wanjye bagomba kurya ngayo baze n'uno akahandi usanga niba boss ari umuceri genda urya ikijumba ari mu nkono cyaraye mu ibyo ni ibibazo mu actually okay wenda turaza kubigaruka turaza kubigeraho uza kuvaho werekeza he wahavuye hamaze igihe kingana iki byagenze kugira ngo mutandukane ewe mbose yajyaga ibyana namaze kumubona n'ibyana bigera muri bitatu abona nyine nkabibona akavanga ko si umwana nkabona ko ndi muto yakavuga ngo azanse by'uyu mwana ye nagiye no kumurunguruka mbona ukuntu agakubita ariko ko ne wari ufite dega nyinshi nyine urumva igihe wari ufite dega nyinshi umuntu aba ageze uyu mukozi uhagarariye abakozi ra hirwa wari ufite ibikoryo byinshi wize kumurungurutse nanyuze mu tuntu urungurutse boss naramurungurutse pe anyihanganire ni nk'inkoko nyine ewe mukobwa aritotoma akareka kubivuga byawe bigaragara nabi ubwo rero yamaze kubibona nyine ko mbona akaza n'ibyana atangira kugera ambwira ngo uteke ibiryo bibishye kujya nyine azabona uko anyirukana tugapfa nyine izo nyanya igitunguru karoti utuntu nk'utwo tw'amafuti akaba ari byo dupfa ngo neka byinshi ubwo rero birangiye mu gitondo arambwira ngo rero uze kujya mu rugo ubu mazeho iminsi niba ukenera nzongera nkuhamagare yego ni gutyo bakubwira byarambabaje icyo gihe kuko numva naje nta telefoni mfite iyo nari mfite narayiriye mwaka telefoni nyine arayingurira ngiye gutaha rero ubwo nyine mu gitondo aje kumbwira ngo ni nahe icyo gihe imvura yabyutse igwa nabwo ari kumwe n'icyana nyine bararanye aza arambwira ngo se ntabwo urataha mbwira ngo ntabwo ndataha imvura iragwa subira kwiryamira nsigara aho ngaho nyine banga ko si ubundi nagera nta kantu ntwahera ntabwo nshaka kubeshya ndavugisha ukuri kuko n'ubundi narahindutse yego aho uti nagera nta kantu ntwahera ndabitekereza usubiye kuryama imvura kurimo kugwa kareka narahagaze narahagaze ndiyumvira nibuka ko hari imashini nyine zo mu rugo bakoresha umukiriya we afite iyi mashini nyine akoresha mu rugo zimwe zicomekwa ku muriro yego zikora amaji zikora noneho iyo ni za zindi zogosha nyine izogoshe ubwanwa cyangwa hasi ndayireba kuko yabaga mu nzu nyine y'ibindi bintu bishyashya nkakubita ibaga uvuga ngo ndabizi ashobora kutaba amafaranga ukuntu ari ikigegera nanjye ndagenda nkakuremo wenda bitanu cyangwa bibiri nkakubita mu ibaga abaraje ngo ntabwo uragenda mbwira ngo ngiye kugenda ngo yoke araza mu ibaga yanjye niba mfite ubwoba ku imashini yanjye imashini yari mu ibaga arasaka arambwira ngo amashuka ari he mbwira ngo ngahariye yari azi ko nyine amashuka nayibye nayo areba imashini ntiyayibona ariko ibaze yayibona ayo mu dufuka tubiri nyine nkashyira urabona ka gafuka kaba mu ibaga k'imashini yego niho nayishyize arebyemo nyine numva nari ndi kuvugishwa mbwira ngo ngiye ntabwo nakwiba n'ibibaho bikoze sinanabikora nataha neza nkagenda mfite ubwoba nyine yari umuntu ukomeye n'umuyobozi numva nari mfite ubwoba irangije arasaka nyine aburamo ikintu ntabwo nakwiba mbona nyine abiretse bavuga ngo yewe ko nta kibazo aho indi iruhutse ntabwo wese wamaye itike basi cyangwa mbwira ngo rero iyo umukozi umwirukanye umuha amafaranga mwasezeranye y'ukwezi ahangaha ngo ibyo byanditse hese numva nyine yari iki kigero nkuraho ndiyeba nyine ngo basi mitike ntakunda arayima nabwo ndataha natashye nihebye mfite ubukene mfite itike yonyine noneho ndavuga ngo ba bana ba karitsiye ndabiyemeraho gute ko nakubiswe nataha icyo gihe namaze iminsi ibiri mu nzu naratinye gusohoka kubera nta mafaranga nitekerezaho nyine nigita akazi ku matelefone ubu wasubiye Rwamagana ntabwo natashye ubwo ndi mu rugo nabwo ngira imana mbona kuko nari maze kugira inshuti nyinshi i Kigali umukobwa nyine yari afite musaza we Kigali wakoze mu miryango ingahe hirwa kugira ngo twihute rimwe itatu
imiryango muri Kigali muri Kigali wakoze wakoranye n'imiryango itatu hanyuma uyu munsi n'umuryango wa kane uyu munsi aho ndi ni wa kane umwe wa kane hanyuma ukabukorera hehe ubu mu rugo nyine ukora ni hehe ni Rwamagana muri nyine aho uvuka n'ubundi ko wahabonye gute areka duta tujya aho wikora ni ibanira n'umusaza n'umucecuru eba dafite abana cyangwa abana barakuze baragiye nibo bonyine basimbizi nibo bafite n'umwana kuko mamaze nk'iminsi itatu nibwo nyiza mu kazi nabwo nawe waga mu rugo ndumushomeri kuko urumva n'ubundi cyagiye natashye duhuye umaze iminsi itatu mu kazi kuko urumva n'ubundi iyo minsi cyagiye wanyarikiye mesaje nkagira ngo urambeshye urambwira ngo rero ngo biransaba kubanza guteka ngo nkaza nahishije buriya wabanje gutekera umusaza n'umukecuru na nyine umukecuru yajuse agenda kuko nanababeshye bambabarire ubabeshye ngo iki ababeshye ngo nyine dufite groupe y'abana n'ubumuga ngomba kujyamo kuko nge na nyine nahiye akaboko oya akaboko byagenze gute nakomeje kubona akaboko kawe kari aho ngaho utagakuraho kadakora muvoma byagenze nyine nambaraga gafite nk'izaka ngaka nkure mu nako karengaho ntago ka wapi karamugaye ngo byagenze gute urumva nge navutse nundi kavunitse niba barambyaje nabi si nibyo nazi navutse n'uri karavunitse ndangije umaze kugeza nk'imyaka 7 kameze gute kanze mwereke nari ndavuga kameze nkako kandi cyangwa oya hariho naje gushya nanone navutse mvunitse kamaze gukira kare gukira wavutse uvunitse nako ndimo kubisobanukirwa hirwa dusobanurira nyine mama kusobanurira gute hari ukuntu nyine umwana wenda avuka nanjye niko babimbwiye ko ngiye kubivuga muganga wenda akaba yakura nabi akaboko kagasa nk'agakuka nyine mu rutugu nanjye rero nyine mu rutugu hafite ikibazo ya nyine urumva papa yagihari yacuruzaga icyayi nyine mu gasantire icyo gihe sista wanjye yari atetse icyayi kwa kuntu nyine abana baza bakirundira mu gikoni mu cyaro bakirundira mu gikoni nyine wenda hejuru hari rondereza hasi hari amashyiga amata yari atetse ku mashyiga nyine ngende hejuru ya rondereza nyine ndi kota twari abana babiri ngende hejuru rero kwa kuntu nyine umuntu acumugara asinzira ndamanuka mba nshinze nko kuragurya mu gasafuriya k'amata kuzuye mukuru wanjye nawe yarandi mu maguru yagiye gukubita mu mutwe we ntanugaba ariho nari nambaye isurubeti igera ku maguru hose nyine kwa kuntu umwana we yambaye igisurubeti bakinguramo cyane yego kamwereke ntari ese gatu ku myaka yawe 19 ibyo byose ni ibintu bimaze kukubaho ni ibintu umaze guhura nabyo ibintu nanyuzemo gerageza urebe ko sound igumaho hanyuma utwereke niba ntacyo bitwaye oya ntacyo bintwaye gafite ingano ingana nk'iyako ngako oya aka ni igisuri niko gakora ibintu byose kuko ngo umuntu akora akazi ko mu rugo ukoresha akaboko kamwe yes hirwa warangiritse wana ska gira gutya turebe hindukira gutya barebe ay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 a warangiritse cyane my god no warababaye kabisa uko kugira ngo kumere gutyo n'ugushya uko n'ugushya cyangwa ni nako warume yamvune nayita ibyuka narahiye yamvune nayita ibyuka ayayayayayaya komera sana kabisa pore sana ahubwo rero uhise wiyambura ngewe bise binankangamo oya nari nago nundi se nge nago njya nihishira burya mbaho by'ukuri nakomeje kubona akaboko kawe kameze gutya komera cyane ibyo ngibyo byo bakuvurije he shana zingutse ahantu henshi nabanje ngigahine njyayo biranga barambwira ngo byararenze ngo nyine bakawe baramvuje nyiri mutoya urumva nahiye papa nawe arwaye nyine ameze nabi ari wa muntu uba mu nzu nawe yari hafi gutabaruka bamuruzi ikibyimba hano
ubwo rero muhogo nago yaryaga abaga mu nzu nanye mbonda hiye akajya nyirukanga nakanjana nyine mu bya kinyarwanda bagashyira kugira ngo wende izinkovu nibisebe wenda bikire kuna hiye ndu mwana nyine ayaya pore sana kabisa pore sana none akazi ko mu rugo gakora gute hirwa gakora gutumeze gutyo ese abakoresha bawe barabizi kumeze gutyo cyangwa urabibahisha mpaka utandukanye nabo yego harahantu nabaye ndi ndamva yo batabizi kunkunda kwambara ibintu nyine by'amaboko ako kaboko kiburiye niko gakora ibintu byose eh gakangaka ubundi none uterura gute inkono uterura gute inkono yihishije akangaka yo gafatanyije na akangaka karakora yego nambara gafite nyinshi ako gapfa kubuja nyine kakamfasha eh sanyine nago akantu ko kubangama ni kabura kuko nago kareshya naka iyo nero ikintu wenda urutuguruza imbere gutya nago nyine ndabyumva aho ukora uyu munsi akazi bimeze gute ugashobora gute ubundi ese ni iki kintu ugikora kikakuvuna mu kazi ko mu rugo ukora uzi ubundi hari imirimo itatu ivunanye kumesa nukoza ibyombo no gukubura kuko nkuburisha kamwe nyine yego gukoropaho n'ubundi mfata rakirete nkashyiraho itorosho nkakoropa ibyo wenda ntabwo bingora kandi ikindi rwamagana ngiye ngo si umujyi cyane ku buryo mukora ibintu biri too much mu ngo ntabwo harenze kuko urumva ni handi niba ari breakfast urakoresha gaze ubwo bisanzwe ni kunywi n'amakara yego ntabwo Kigali wenda ni kuri gaze gusa Uyu munsi umuryango ukorera rero tugiye no kwinjira mu turu n'utundi muri ka gace n'ubundi ka gasoza ikiganiro tuba twagiranye n'umutumirwa wowe uyu munsi kuri experience umaze kugira mu ngo zose umaze gukoramo ugiye kutubwira ibibazo abakozi bahura nabyo biterwa n'abakoresha yego ya video umva nyine umukozi kutarya ibiryo bimwe na boss cyo ni cyambere cyakabiri gutukwa nyine ukabwira amagambo akomeretsa yego amagambo mabi cyagatatu ubuse ikindi nyine urumva hari igihe ukoreshwa n'umuntu akaba yumva utaryama ngo uruhuke akaba ashaka ko niba wenda yiriwe mu rugo atari bukubone wicaye yego aho ukomeza ugayikana ugakora paka bakabwije inumva abakozi akenshi ntago baruhuka arakora mpaka nyine icyo ni cya kane cya gatanu gusa ibindi ni ibihe kwamburwa bijya bibabaho nari nkibagiwe cyukura ngiye nda nahantu nakoze ngo banyambure keretse n'abagabo wenda nashoje ukwezi ubwo bamamaga make ariko barabambura ariko izo ni kezi zikunda kubaho zibaho cyane twagiye rero mu turi n'utundi tumenye noneho ibibazo abakozi bo bateza abakoresha kandi ntubeshye zimwe mu ngeso mbi z'abakozi uvuga uti izi ni ingeso dusangiye abakozi bagenzi banjye banyange cyangwa bankunde narahindutse nk'uko wabyivugiye uti narahindutse ubu narakuze hari ibintu ntagikora kugira ngo n'abantu bakugire n'ikizere niba ari n'umuntu wenda wifuza kuzaguha akazi mu minsi iri imbere azaguha akazi birashoboka ko hano kuri Yego TV show 1,000,000 ngahe biri hano hashobora kubonekamo umuntu umwe akavuga ati ngewe reka hirwa mwihera amahirwe n'ubundi witwa hirwa aze ankorere njye muhemba udufaranga utunutu kubera akabona ko wahindutse nyine nko kubyivugira dega z'abakozi ni izihe abakozi rero utundi two kubeshya tubaho abakozi barabeshya cyane barabeshya kugavura abakozi baragavura cyane kwiba ba sebuja abakozi bariba cyane guhohotera abana babo se ikindi ni ikira kubabeshyira kuko hari abababeshyira akaba wenda hari icyo ashaka kumukura akamubeshyira kuko ari umukire yego akamubeshyira gute tusobanurire nk'urugero niba ari umukobwa ashobora kwikoresha ubwe akavuga ngo amubeshyire wenda ko yamfashe ku ngufu yego kugira ngo agire icyo amukuraho nyine izindi ngeso zanyu munarunguruka aba bosi kurunguruka ko akantu ni kabura naka n'umuhuje abakozi muri kari komuni ku bakozi muragasangiye abenshi abenshi ngiye ariko narahindutse ntabwo mbivuga kuko mbikora gusa nabikozeho rimwe yego mbikuramo isomo nabyo kuko byatumye nirukanwa bararungurukana byatari kuko hari abakozi
bagira irari na banyirabura yego ehe icyo ni kindi nirindi kosa ry'abakozi uka agashaka nyine kumubwira amagambo nyine yerekera kuri biri abintu yego amwubahuka nyine Novango rero abakozi nibo bagira dega nyinshi ugenje n'amadega y'abakoresha. Yego abakozi bagira dega nyinshi. Bagira dega nyinshi. Iyi hari n'umukobwa wiyandarika imbere ya sebuja. Kugira ngo nyina mugirira ari bajye mu buriri. Azamuteranye n'umugore we bayi batandukana. Yeah. Ibintu byo byo bikunda kubaho cyane. Kuko no mu mafilimi barabikina. Mu ngo bibamo. Ni bibaho. Mhm. Hanyuma turi mu tuntu n'utundi na gace gasoza ikiganiro tuba twagiranye n'umutumirwa. Hirwa uyu munsi aho ukora uhembwa gute? 25 25 uyu munsi amafaranga uhembwa akumara iki wavuze ngo uramutse uyafata neza ukoresha neza amafaranga harimo amafaranga muri kano kazi ko mu rugo kugira ngo abantu batumva ko akazi kawe gasuzuguritse abantu batumva ko akazi mukora gasuzuguritse eh wabikomeje uravuga ati na akazi kavunanye kavunanye sana ariko hari abantu bagasuzugura kandi njewe nabwo nkasuzugura njewe akaza kari ko kose gapfa kuba hari cyo kinjiza ako kazi ukora niko katumyugura iryo kote niko katumyugura iyo sengeri niko katumyugura iyo shati uru rukweto wambaye iyo koboyi nziza wambaye nako gasakeze wambaye nari nete nayibonye wori no muslimu cyane wewe wikoraho kabisa ndagira ngo utubwire abandi bajene barimo nokora kino kiganiro barimo nokora kino kiganiro amafaranga ukura mu uyu munsi mu 25 bimeze kugeza kuki ese urateganya iki urumva hano ndi ba member 25 mamaze iminsi nyine mike ya nago kwezi kurashira yego gusa ane naraguza gahene kari mu rugo nako nakuye nyine mu kazi ko mu rugo gusa aka kazi ko kagira amafaranga pe uzima mvuga ko kagira amafaranga reba uba uri mu rugo nako ukunda kugenda nyine urya mu rugo aho ngaho ibyo watetse n'ibyo urya ahurara nubundi ni munaho mu rugo amafaranga yawe mbega uyabona nundi yabika kiretse bivuze ngo ngiye mu bakobwa mu nzoga kunywa byabyabwenge eh ibintu nk'ibyo ariko umva karayagira pe niba nawe uri kureba no video ukaba wicaye nta kintu uri gukora ukavuga ngo akazi ko mu rugo niwagakora wapi ntago ari byo genda ukore ndabizi uzakuramo ikintu kinini gusa nujyana ubwenge ariko nujyana ubwo ry'inyine nawe urabyumva nyine uzayangiza kuko urumva niba baguhemba Venice kuko hari n'ahantu bahemba Senkani ibihumbi 50 ni menshi amezi abiri n'ibihumbi 100 kabisa menshi waguramo igihe n'icyiza gifite n'abana ukacyohereza mu rugo mu cyaro kikazakomeza kubyara mana akazi karagira amafaranga kabisa isi ujyanye mu rugo rye ngende umuhamya wabyo niyo nama wagira abajene bivuze gukora ako kazi nta bintu wababwira bagomba kwitegura kuzahura nabyo bati mwitegura ibi muzahura n'ibi n'ibi ibintu bagomba kwitegura bakazanabyihanganira nago uzavugana neza na sobuja hapi akazi ni ukinjiramo uzagende wishyizemo undi kwihangana kuko utihanganye nago wagakora hari byinshi uhuriramo nabyo bazagutuka bagutoteze uzarya nabi bariye neza ibyo ugomba kubyitegura kuko abantu bose si kimwe hari naho ushobora kugira ya mukajya musangira no ku meza amwe ako uzagende witeze ko utakicarana nabo ku meza amwe nyine n'ibyo bariye ntabwo ari byo warya se yari kinira hari mahirwa abantu bagukurikiye kano kanya bavuga ko akazi ukora gasuzuguritse n'icyo bababwira abafite izo ntekerezo zimeze gutyo bavuga ko akazi mukora cyangwa akazi mukora muri rusange ari akazi gaciriritse abafite izo ntekerezo n'icyo wababwira akazi ni keza kubera ko ubu nambaye ko byiza kandi wowe ntabwo urifite kandi niho nari kuye ufite ihene mu rugo ejo bundi zawe yimye ibyare ntayo ufite wenda uraho ngaho uricaye bavuga ngo akazi ni kabisa wagakora ni keza ku giti cyanjye kubera ko nzi icyo kamariye gurewe ibyo wavuga byose ngo ni kabi ntago byanjyamo kuko mfite icyo nagakuyemo kandi n'ibindi biracyaza n'ibindi biracyaza nkushimire cyane hanyuma icyo wisabira abanyarwanda barimo kureba kino kiganiro unabahereze nimero ya telefoni ku buryo uwakwivuza kuguha akazi yahita kubona byoroshye hanyuma udushyiriho akadomo ushimire abantu bose barimo kureba kino kiganiro hanyuma niba hari n'ikindi kintu wifuza kubabwira abantu bo kuri ya TV show umwanya ni uwawe kandi nkubwire ngo kuraje akazi kose umuntu arimo kugira ngo ugira akandi kazi biba byiza iyo akazi kagusanze mu kazi
nago biba byiza wowe iyo utari mu kazi eh ako kazi urimo kuraje uzava muri ako kazi ubona kandi kazi keza karuta ko kandi uzajya ubyatura unabyizere ariko unabyature ku rurimi rwawe sibyo umwanya ni wawe yego urakoze cyane mbanje gushimira uri umuntu mwiza kabisa ikintu nabwira rero abantu badukurikiye kandi umukozi wo mu rugo gusa wifuza nyine iterambere ndashaka kuva aho ndi nyine nkazamuka kandi narwo naguma mu kazi ko mu rugo ndifuza kugahindura nyine ubaye wenda uri umuntu ufite imubuka hari akandi kazi wenda wamubona nshoboye ya nakubwira nomero yanjye nyine ukagira uko ubigenza 079 341 3404 079 341 3404 iyi ni nomero yanjye ya ushaka wanandemera wenda nta kibazo ubufasha bwanyu burakenewe kuko urumva nubwo nkora akazi ko mu rugo hari ibyo nifuza gukora ndi gukora ariko ndifuza nyine kwiga indimi nibyo bintu nifuza cyane kuko ni nabyo ndi kubikira amafaranga nshaka kujya mu ishuri nyine nkiga wenda nk'indimi zigira muri eshatu nkabaho wenda hari icyo nzi ntago nzahora gutya nyine nanjye ya mwandemera nta kibazo nkareba uko nakizamura nanjye niyo mwandemera make make nta kibazo nomero yanjye niyo ibaruyeho Hirwa Daniel kansubuze n'umuntu bita Kiramahari Kira ndagukunda kandi ndifuza ko tuzabonana mfite impano yo gukina komedi nafunguye na cano njya nyine aho ya nabigerageza nyine kuko nigeze no kwandikira WhatsApp ngo mama amahirwe ndayifuza kandi nabishobora nizeye ko nabishobora nifite icyizere kandi mfite n'ubushake urakoze cyane kandi ndagukunda.